kurikira ikiganiro ukuri ku ijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva saa 3:30 za mu gitondo na buri ku cyumweru kuva saa 3 za mu gitondo. Gukurikira ikiganiro ukuri ku ijambo bizagufasha gusobanukirwa ukuri kw'amateka ya Bibiliya, ukuri kw'ibitangaza Imana yakoze bivugwa muri Bibiliya, ukuri ku buhanuzi bw'Imana buvugwa muri Bibiliya n'ibindi byose wibaza ku ijambo ry'Imana. Ikiganiro ukuri ku ijambo mukigezwaho na Pastor Inyasi Irizerwa. Aramutseho neza mwese abakurikiye televiziyo Isango Star, kandi by'umwihariko mwese mukunda ikiganiro cy'ukuri ku ijambo. Ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana abane namwe. Nkuko rusanzwe twiga ijambo ry'Imana muri iki kiganiro, n'ubundi tujye gukomeza twiga ijambo ry'Imana ari ryo Bibiliya, dusobanukirwa bimwe mu bigiye bitandukanye abantu tugenda twibaza, twitwa ko turi abakristo. Uyu munsi turaza kuba dukurikizaho, navuga ko ari igice cya kabiri cy'ikiganiro twari turimo twiga ejo twahoze twiga inshingano umuntu witwa ko yakijijwe, umuntu witwa ko afite Kristo Yesu nk'umwami we n'umukiza mu buzima bwe, cyangwa se amukurikiye, ni izihe nshingano agomba gukurikiza. Izo nshingano twabonye ko zanditse mu gitabo cya Matayo mu gice cya 25 uhereye ku murongo wa 31. Abafite Bibiliya wenda mwaza gusoma mwitonze, iyo mirongo yose ikubwira inshingano umukristo nyakuri akwiye kugenderamo akiri hano muri iyi si. Ariko nanone tuzi ko isi uko umwaka uje uzana ibyawo, ukundi mwaka uje ukazana ibyawo. Imyaka 2000 irashize Yesu Kristo asubiye mu ijuru, agasiga itorero riri kwiyubaka hano muri iyi si. Ukijijwe wese akumva ko abaye umukristo. Ukijijwe wese bitewe nuko yize, bitewe nuko bamwigishije, akavuga ati jewe ndi umukristo, ndi uwa Yesu, nta kizamumbanaho. Ni byiza gukizwa, ni byiza, navuga ko ni igikorwa kibaho hagati y'Imana n'umuntu, hanyuma Imana igahindura umuntu ng'icyaremwe gishya. Uwiteka Imana akagukuraho ibyo byaha byose wabagamo, akakwambika ubwiza bwe, ukaba wa muntu navuga ko akwiye kuba umucyo mu bandi. Ni ukuvuga iyo tuvuze ngo kuba umucyo mu bandi, icyo tuba dushatse kuvuga ni iki? Icyo tuba dushatse kuvuga nuko icyo Imana idusaba, Imana ibidusaba kugira ngo tugire itandukanirizo hagati rya wa muntu tuvuga ko yazimiye, akazimirira mu byaha, akazimirira mu mirimo ya Satani ibishaka kugira ngo abemo, hanyuma wowe ukitandukanya nawe, noneho wowe ukaba mu buzima Imana nayo ishaka kubamo ukiri hano muri iyi si. Ni ukuvuga ngo muri make umucyo n'umwijima, umucyo n'umwijima bitandukanirahe. Nuko umucyo ugomba kuganza umwijima, aho uko byaba bimeze kose umucyo uganza umwijima. Ntaho umwijima wigeze uganza umucyo ngo bishoboke. Ahubwo mu bana b'Imana, impamvu Imana itubwira ngo mwere imbuto za Mwuka Wera, nuko abapagani, nuko abantu bavuga ko ari abanyabyaha, cyangwa se tuvuga ko ari abanyabyaha, izo mbuto za Mwuka Wera ntazo bakwera. Ntago bishoboka, kuko umuntu buryo uri mu cyaha, ngira ngo wenda namwe mukurikiye kino kiganiro mwabashije gukizwa, mwara abanyabyaha, mukumva ko mugiye mu buzima bwo gukiranuka ku Mana, mukaba babandi bitwa ko ari umucyo muri iyi si. Muzi ko iyo umuntu ari mu cyaha, kugira ngo akivemo n'imbaraga zikomeye z'Imana. Kuko icyaha iyo umuntu akirimo nta nubwo amenya ko ari mu cyaha, aba yumva ko muri makeya nta bundi buzima yambamo. Ariko iyo ukiretse nibwo wibuka ko ibyo wari urimo byari ubuzima bugoye, byari ubuzima bubi, ukumva ko aho wageze ukizwa ariho heza. Noneho wavuga uti Imana warakoze, ugashimira Imana yuko yakuvanye, navuga ko ari muri uwo mwijima. Iyo ubashije kugera muri uwo mucyo rero wo kuba mu buzima Imana ishaka kubamo, ari bwo buzima bwa gikristo, ariko atari bwa buzima bw'abakristo bamwe babyiyitirira, kuko ejo twabirebye dusanga umukristo muzima cyangwa umukristo nyakuri ibyo akwiye kuba agaragarwaho uyu munsi. Twarabivuze, ngira ngo
ntabwo ndi bubisubireho cyane kuko uyu munsi turaba turi mu kindi kiganiro kugira ngo twige indi nyigisho nshyashya, ariko umukristo nyakuri urebe muri Matayo igice cya 25 mu murongo waho wa 31 ukomeze, hanyuma uraza kubona icyo Yesu Kristo agusaba nk'umwami wawe. Uyu munsi rero ndagira ngo turebe ese uyu myaka tugezemo, uyu mwaka w'2020 tugenda duhuramo n'ibigeragezo bigiye bitandukanye, tugenda duhuriramo n'ibindi bintu bigiye bitandukanye mu buzima turimo hano muri iyi si, yaba ari ibyiza yaba ari ibibi. Wenda navuga ku byerekeranye n'ubuzima kuko ibigaragara byose n'amaso cyangwa se ibyumva n'amatwi yacu tugira hano muri iyi si ntawabasha kuyoberwa ibyo ari byo. Iyo tuvuga iterambere tuvuga ko ari ibintu byiza, iyo tuvuze iterambere tuba tuvuze uburyo imibereho y'abantu igenda ihinduka ikajya mu buzima navuga ko bufite icyo nakita facilitations cyangwa se mu buzima butworohereza kubona ibyo dukeneye. Iryo ni ryo terambere. Niba wenda tuvuge nk'urugero ushaka nko kuganira n'umuntu uri mu kindi gihugu, telefone muzi ko zaje mu iterambere zije kutugabanyiriza za ngendo cyangwa se za mpapuro twoherezaga mu minsi ya kera zikamara n'amezi ziri mu nzira kugira ngo umuntu wawe azabashe gusoma arebe amakuru yawe. Ariko uyu munsi ushobora kumuvugisha mu munota umwe aho yaba ari hose ku isi akakumva. Iryo ni ryo terambere. Hanyuma n'iterambere dushobora kuvuga n'ibindi bigendanye na transport, ibigendanye n'imirimo. Ibyo byose iterambere ryaraje turibamo uyu munsi, dushimira Imana ko iryo terambere turirimo. Ariko iterambere n'umukristo bigendana gute? Uyu munsi nicyo kintu ushaka kugira ngo turebe. Mwaza no kuza kumpamagara hanyuma tukanabiganiraho, ariko muri uyu mwanya turimo kuganira wenda turaza no kwakira abashaka kugira ngo bagire umusanzu wanyu wenda mwatanga mugira ngo abakurikiye kino kiganiro bagire icyo bunguka, kuko ni byiza ko tuganira nanone tukungurana ibitekerezo. Ariko uyu mwanya reka twige turebe neza se iri terambere turimo n'ubukristo twabihuza gute, kuko hari igihe dushaka guhuza ubukristo n'iterambere ugasanga iterambere ryaganjije ubukristo, kandi muri makeya twakagombye kuba muri iri terambere nk'abakristo bakomeza guha Imana icyubahiro ikwiye, kuko iterambere ni ryiza Imana yarariduhaye. Ariko nituba nk'aba bantu bamwe Bibiliya ivuga ko mu gihe nk'iki, kuko turi mu minsi ya nyuma, njya mbibabwira nkabwira ni iyo tuvuga ngo turi mu minsi y'imperuka, turi mu minsi y'imperuka kuko turi kwitegura ko Kristo Yesu agaruka. Kuko nababwiye ko kuva Yesu yajya mu ijuru, kuva Yesu yasubira kudutegurira imyanya, twatangiye iminsi ya nyuma yo kubaho muri iyi si. Ni ukuvuga ngo igihe cyose isi izarangirira, nababwiye ko twebwe tutagomba kurambirwa. Niba hashize imyaka 2000, ni ukuvuga ngo hashize iminsi 2 imbere y'Imana. Ku muziko Bibiliya tubwira ngo imyaka 1000 ingana n'umunsi umwe ku Mana. Niba Imana ifite gahunda yo kuzaza nyuma y'iminsi 5, ubwo tugomba kwihangana imyaka 5000, iyo myaka igashira tugategereza umwami wacu akaza. Niba Imana iteganya kuzaza nyuma y'imyaka 7, ubwo ni imyaka 7000, ubwo ni ukuvuga ngo dusigaje indi myaka 5000. Reka twihangane twebwe duhore twiteguye gusa mu gihe tukiriho, dukoresha igihe cyacu neza, duhore twiteguye. Nta wamenya igihe, nta n'uwamenya isaha umwami Yesu azazira. Ariko twebwe mu buzima turimo, inshingano zacu, icyo dukwiye gukora nk'abantu bamenye umwami wacu Yesu Kristo ko yaje kuducungura, ni ukuba muri bwa buzima umwe tuvuga ko bukijijwe, tugahabwa ya mpano y'ubugingo buhoraho. Ibyo byose rero bigerwaho kuko tugomba kwiga, tukiga ijambo ry'Imana. Iryo ni ryo ribitugezaho, tukabasha kuba mu buzima tutisanisha n'isi. Ubwo twaba mu bwo bwose, iri terambere turimo wenda no mu myaka 1000 iri imbere hazaba hari irindi rikomeye cyane kurusha n'iringiri turimo. Ariko iringiri turimo ntago ryatunanira, ntago ryatunaniza kuba muri Kristo Yesu, kuko birashoboka 100%. Kuko kuba mu iterambere si ukujya mu businzi, kuba mu iterambere si ukujya mu busambanyi, kuba mu iterambere si ukujya mu buriganya, kuba mu iterambere si ukujya mu kwiba. Muri makeya kuba mu iterambere ni ugukoresha uwo mugisha Imana yaguhaye kugira ngo kugeze ku buzima bwiza, nawe n'umuryango wawe
mugashimira Imana yuko iri terambere yaduhaye rifite icyo ryakugejejeho mu buzima bwawe n'umuryango wawe. Ariko nurikoresha mu buryo Satani nawe ashaka, ni ukuvuga ngo muzi ko Bibiliya ivuga ngo Imana ikunda abayikunda ikabaha umugisha kugeza ku buvivi bw'imyaka 1000. Ariko nanone Bibiliya ikavuga ngo ihanira abana gukiranirwa kwa basi. Ni ukuvuga ngo rero aho kugira ngo umwana wawe azazire ibyo wakoze, umwana wawe azazire uburyo witwaye muri iyi si, muri iterambere ry'uyu munsi, wakihangana ugakizwa mwene data. Ijambo ry'Imana icyo ritwigisha tukakigenderaho, kuko kuba mu iterambere ntibyakubuza gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Kuba mu iterambere ntibyakubuza kuva mu businzi. Kuba mu iterambere ntibyakubuza kuva mu busambanyi. Kuba mu iterambere muri make ntibyakubuza kuva mu cyaha. Iterambere rirahari, ariko no kuva mu cyaha birashoboka. Kera twarumvaga tucyumva hari icyo bita insigamigani, bakajya bavuga ngo ingeso ishira nyirayo ari uko apfuye. Ariko ngira ngo umukristo azi ko ingeso irekwa. Ingeso irarekwa, ntabwo ingeso igomba gushira ari uko upfuye mwene data, ahubwo ingeso irarekwa. Hari ingeso zigwa, izo ngeso mbi umuntu akaziga cyangwa akazikwigisha cyangwa ukazigisha abandi, ariko izo ngeso zose izo zirarekwa bigashoboka, kuko n'abakizwa bose ugiye ukumva ubuhamya bwabo bafite icyo bakijijwe. Reka turebe iki ijambo ry'Imana ritubwira mu minsi ya nyuma, wenda kugira ngo twumve muri iri terambere turimo. Bibiliya burya itubwira ibintu byose, niyo mpamvu njye mbabwira ngo dufate Bibiliya twige, kuko birivuga ibintu byose. Turebe mu minsi y'imperuka, urasanga n'ibyanditse hano n'uyu munsi turimo turahura nabyo. Hari igihe usanga turimo turareba ibibazo turimo turahura nabyo, ariko Bibiliya yarangije kutubwira ngo ibyo bintu mu byitondere bizaza. Iyo tutabyitondeye rero mu gihe birimo biraza, iyo ntambara ntabwo tuzabasha kuyirwanya ngo tuyitsinde nitutayitegura. Kuko intambara y'ibintu bigenda biza muri iyi si by'inzaduka, iyo ngiyo niba utarayiteguye uyiteguje mu kwiga ijambo ry'Imana kugira ngo nawe ibyo ngibyo bizaze, yaba ari imitego ya Satani, yaba ari iyo myambi ya Satani izaya ku muriro y'ibiki byose ishaka kugira ngo iteze abantu muri iri terambere turimo, niba utiteguye ibyo byose bizagira gute? Bizagufata. Reka turebe ijambo ry'Imana icyo ribivugaho, urahita wumva iby'Imana yatubwiye ko bizaza muri iyi minsi. Wakagombye kuba uhora usenga, usaba Imana imbaraga zihagije zo kugira ngo nawe urwane, uneshe, Uwiteka kuneshereze iyi ntambara turimo yo kubaho muri iyi si, navuga ko ari mbi. Reka turebe mu rwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo, turareba mu gice cya 3, turahera ku murongo wa 1. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bakunda impiya. Impiya ni ukuvuga ngo amafaranga cyangwa se ibigendanye n'amafaranga byose, birarira, bibona, batukana, batumvikana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batari abera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, abikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Ubwo ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo murabyumva ko no muri iki gihe ibi byose ndi gusoma birimo biraba. Ni ukuvuga ngo ukomeje ku murongo wa 5, bavuga ati bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Tekereza nawe umuntu ushobora kuba afite ishusho yo kwiyitirira ngo arakijijwe cyangwa se ni umwera cyangwa se ni umukiranutsi, ariko nyamara ibyo akora bikaba bitamugaragaraho ko ari uwo mukiranutsi cyangwa ari uwo mukristo. Ni ukuvuga ngo muri iyi minsi ngira ngo ijambo ry'Imana icyo ritubwira, niba ijambo ry'Imana ritubwiye ukuri tujye tukwemera. Muzi yuko muri no minsi hari ahantu rwose ugenda ugasanga abantu barimo barasenga, ukibaza niba iryo teraniro ari iteraniro ry'Imana cyangwa se ari iteraniro rya Satani, bikakuyobera. Mu by'ukuri
muri no minsi ushobora no kujya ku mbuga nkoranyambaga nk'uko tubizi, ugasanga hari n'urusengero bariyitirira ngo barasenga, ariko ugasanga ni urusengero bavuze ngo ahangaha no kunywa inzoga turabyemeye. Umuntu akaba yakwinjira mu rusengero, ngira ngo mujya mubibona mu mbuga nkoranyambaga, bakahita bamuha n'icupa ry'inzoga, atakira rwose ugende wicare mu rusengero. None se ibyo birakwiye? Ibyo ntabwo bikwiye, ariko Imana yatubwiye ko muri iyi minsi ya nyuma y'imperuka bizabaho. Niba ubibonye rero wivuga ngo abantu baguye, reka da, ntabwo ari ukugwa ko abahoze bahagaze mu gakiza, ahubwo nabagize gute, nabatewe n'ibi ngibi bizaza birangije bibageraho birabafata. Ahubwo icyo twari dukwiye gukora, twari dukwiye kuzajya dusengera abantu nk'abo ngabo bagakizwa, bakabona agakiza nyako, kuko ibyo bari gukora nabo ntibazi ibyo ari byo. Kuko ijambo ry'Imana niryo ritubwira ngo bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Ni nko kuvuga ngo ba bantu biyitirira ko ari abakristo, ariko wareba ibyo bakora rwose ukabona ko nta naho bihuriye n'ubukristo habe na gatoya. Ijambo ry'Imana rikomeza reka tubwira ko mu minsi y'imperuka ngo abameze batyo ujye ubatera umugongo. Ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo ntukifatanye n'abo ngabo biyitirira agakiza kandi katabagaragaraho. Mwene data, ijambo ry'Imana ryarangije rikukubwira icyo ugomba kugenderamo n'icyo utagomba kugenderamo. Gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda si ukwifatanya n'umunyabyaha mu byaha bye. Gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda si ugufatanya n'umunyangeso mbi mu ngeso mbi ze. Mwene data, ijambo ry'Imana rirakubwira ngo abameze batyo batera umugongo. Reka kubona umuntu w'umukristo, uru rubyiruko, uri umwana w'ejo rwose, navuga ko ufite ejo heza, ugiye ku muntu arakubwiye ati twebwe hari ahantu dusengera, ariko twebwe ntabwo aho dusengera batubuza kunywa inzoga cyangwa se batubuza gukoresha ibigendanye n'inzoga cyangwa se n'ibiyobyabwenge, kuko barahari. Iyo utangiriye ku nzoga, ejo uzamenye ko uzagera ku itabi, ejo numara kugera ku itabi uzamenye ko n'ibiyobyabwenge uri gukomanga ku muryango wabyo. Kuko imyaka urubyiruko rugeramo, adolescence, ni ikintu gishobora kukuyobora iyo utakiyoboye. Ariko wenda mbwira urubyiruko, mwasenga mugasaba Imana kubaha imbaraga zo guhagarara mu kuri kw'ibyanditswe, mukagendera ku ijambo ry'Imana. Kuko n'ijambo ry'Imana riravuga hano mu murongo wa 2 ngo kuko abantu bazaba bikunda, bakunda imiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo. Urumva muri iki gihe niba hari abana batumvira ababyeyi babo, hita ubifata wumve ko Imana yarabikubwiye ngo igihe kizagera abana bareke kumvira ababyeyi babo, batangire bikunde, bigenderere mu byabo. Wumve ko icyo ngicyo ari icyorezo noneho kirengeje n'ibyo wakita ko ari icyorezo, kuko iki cyorezo nigikuzaho kizaba kikujyana hehe? Mu kurimbuka. COVID-19 yaraje twumva ni icyorezo gikomeye, ariko icyorezo gikomeye ku muntu ni icyaha. Icyorezo gikomeye ku muntu ni icyaha kizakurimbuza. COVID-19 ushobora kuyirwara uyu munsi, ejo ukayikira. COVID-19 ushobora kuyirinda ukurikije amabwiriza ubuyobozi bwacu buguha, ntizanakugereho. Iyi COVID-19 ushobora rwose no kuyirwara, ubuyobozi bwacu bukagufata bakagushyira mu byo bateguye kugira ngo bavure, bakakuvura, warangiza ugakira ugataha nk'uko dusanzwe tubibona. Ariko icyaha cyo mu gihe upfuye, Bibiliya yatubwira ngo ingaruka z'icyaha ni urupfu. Urupfu rwa kabiri, ushobora gupfa urupfu rwa mbere, ariko urupfu rwa kabiri rw'iteka ryose ntawe ukwifuriza ko warugeramo mwene data. Ikiza nuko wakizwa hakiri kare. Uru rupfu ntuzarugeremo ukundi. Icyo nashaka kugira ngo mvuge, abana mwubaha ababyeyi banyu, n'iki ijambo ry'Imana ridusaba. Bibiliya yaba ari mu mategeko 10, yaba ari mu yandi mategeko, Bibiliya irakubwira ati bana mwubahe ababyeyi banyu. Utubashye umubyeyi wawe, n'Imana ujya gusenga uzayihorere rwose, kuko icyubahiro utaha umubyeyi wawe ntago icyo waha Imana cyaba ari icyubahiro cy'ukuri, cyaba ari icyitirirano. Kuko utubashye umubyeyi wawe ntago ushobora kubaha Imana ngo bishoboke. Niyo mpamvu Imana yatubwiye ati mwubahe so na nyoko, kugira ngo mubashe kurambira mu isi, kugira ngo ubashe kuramba. Buriya umubyeyi afite ibanga ry'ubuzima. Umubyeyi mwegera umubwire ati ese papa, kugeze mu myaka 40, kugeze mu myaka 50, ese nirihe banga wakoresheje ngo ugere hano? Umubyeyi azakubwira. Ariko iyo utamwubashye, iyo utamukunze, ibyo ntabyo ashobora kukuganiriza. Icyo nashaka kuvuga ku rubyiruko, mwubahe ababyeyi banyu,
cyangwa se mwubahe ababakuriye, ababarera mu ngo, mwubahe mbega ababakuriye kugira ngo babashe kugira gute kubigisha ubuzima, nicyo Bibiliya ibishaka kugira ngo ivuge. Hanyuma ijambo ry'Imana ritubwira ukomeje ku murongo wa 6 ngo kuko muri ba bandi bazaba barabaswe n'iby'iki gihe by'iminsi y'imperuka, ngo kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira imitima. Iyo tugeze hano tuzi ko muri iyi minsi usanga rwose ikintu cyitwa ubusambanyi ni ikintu cyeze, kirakomeza kikera kigafata indi ntera. Ikintu cyitwa ubusambanyi kirimo kiragenda gisenya ingo, ugasanga hajemo amakimbirane, ejo hagakurikiraho za divorce. Bene data mwubaka ingo, mugerageze mwumve icyo Bibiliya ibabwira. Icyo muri guhura nacyo si mwebwe mukikururira, ahubwo ni iyi minsi ya nyuma turimo, irimo Satani ukomeye cyane urimo arakora. Mugomba kwirinda, musenge, musabe Imana imbaraga zo kubana, musabe Imana imbaraga zo kubana mu rukundo. Kuko uravuga uti ngiye gusiga umugore wanjye mu rugo njye mu rugo rw'abandi, wibwira ko ari byo uri kubyibwira, nyamara ijambo ry'Imana rikubwira ko ibi bintu byarangije guhanurwa, ko ibi bintu bizabaho. Uwo mutima mbere yuko unawugira, hita ureba ijambo ry'Imana rikubwira ngo muri bo harimo abagabo bomboka bajya mu mazu y'abandi, bajya kunyaga abagore b'abandi. Icyo kintu ukirwanye kitari cyajya mu mutima wawe, kuko ijambo niryo ritubwira abo ngabo bose bakora ibyo ngo baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi, bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Bene data, hari abantu bitwa ko ari abanyabyaha, baseseye ndetse no mu itorero bagerageza kwiga, bakiga ijambo ry'Imana agakiza, emera Yesu ukizwe, ariko uwo muntu byarananiranye. Ahubwo aho kugira ngo ajye kwiga mu rusengero, arirebera iki? Arirebera abagore, arirebera abakobwa, avuga ati ejo uriya niwe nzafata mujyane mu busambanyi. Ubu busambanyi Imana ivuga ko buzaba mu minsi y'imperuka, ni umutego wa Satani ukuri imbere ugiye kuzakurimbuza. Mwene data, ikiza nuko wavuga uti ndi umugabo ndubatse, reka nkunda umugore wanjye nk'uko Yesu Kristo yabimbwiye ati mukunda abagore banyu kugeza n'ubwo mubitangira, nk'uko Kristo nawe yitangiye itorero. Bene data, iri jambo wenda mwaza kurisoma mwitonze mukareba icyo ijambo ry'Imana ritubwira ku mukristo n'intambara turimo muri iyi minsi y'imperuka. Ubu nabaza ikibazo nkavuga ntese umukristo w'iki gihe, mwene data, wowe wumva ko yakora iki? Umukristo w'iki gihe wumva ko yakitwara ate? Niba uri ku murongo, niba ukurikiye kino kiganiro, wahamagara ino nimero iherwa na 62, hanyuma nawe ukaba waduha igitekerezo ukatubwira uti numva ko umukristo w'iki gihe yakwiga Bibiliya. Iyi Bibiliya irimo ukuri kose guhagije, ariko kukwiga ukagufata bigusaba kuba ufite Mwuka Wera, kuko Mwuka Wera ngo niwe utuyobora muri byose. Burya kwirinda icyaha erega ntago bituruka ku muntu ku giti cye. Kwirinda icyaha bituruka mu kubaha Imana no mu kuyubahisha, kuko iyo utagiye mu cyaha Uwiteka ahabwa icyubahiro cye. Iyo icyaha kikuri imbere ntugikore, Uwiteka ahabwa icyubahiro cye, kuko baravuga ati uriya muntu ni umucyo, uriya muntu ntabwo ari umwijima. Umwijima wari ugiye kumumira ukozwe n'isoni. Niba uri ku murongo, baduha umwanya hanyuma ukatuganiriza. Niba hari uri ku murongo mwamuduha. Alo? Alo? Mwaramutse neza? Yetashimwe. Nahimbazwe. Watubwira izina ryawe hanyuma naho utuye, ubundi ukaduha inyunganizi cyangwa se niba hari icyo ushaka kugira ngo tuganirize ukatubwira. Nitwa Jean Paul w'Imuhanga. Yego. Nari maze kurikira ikiganiro cyanyu. Yego. Numvise ari cyiza, ikintu abantu tutazamenya neza. Alo, ndakumva, komeza uvuge, turimo turakumva. Icyo tutazamenya neza ni ukumenya ko icyaha gikomoka kuri Satani. Icyaha gikomoka kuri Satani? Ibyaha byose bikomoka kuri Satani, nta cyaha gituruka ku muntu, byose bikomoka kuri Satani. Icy'ingenzi ni ukumenya gusenga mu mbaraga z'Imana
kugira ngo ibashe kuduha imbaraga z'umwuka wera tubashe gutsinda icyaha. Amen. Imana iguhe umugisha. Ni byiza kumenya ko ibyaha byose bituruka kuri Satani, nk'uko yararimo avuga ati kumenya icyaha gituruka kuri Satani. Ibyaha byose Bibiliya niyo itubwira ngo Satani ni se w'ibibi, cyangwa se ni shefu w'ibibi. Devil bisobanura iki? Bisobanura mbega ukuriye ibibi byose, se kibi. Ni nko kuvuga ngo ibyaha byose ni nko kubona igiti ukabona n'amashami ukabona n'imbuto ukabona n'utubuto turi, mbega niwe ise w'ibibi byose. Ni ukuvuga ngo rero abadayimoni babizana, abo ngabo Yesu Kristo yigeze kubatangaho urugero. Umunsi umwe yavuga ati umuntu ashobora kwibwira ko akijijwe agakubura akamera nk'inzu ikubuye, ariko iyo adafite umwami muri we, iyo adafite Yesu muri we, aba ameze nk'inzu ikubuye iri vide. Ariko ngo iyo yemereye umudayimoni umwe kwinjira, n'abandi 7 bagira gute? Bazanana n'uwo nguwo. Niba yari afite umwe agakubura inzu akamwigizayo, ni ukuvuga ngo ejo akongera agahamagara umwe muri ba bandi azazanye n'abandi 7. Ibyari bibi imbere bigiye gukurikiraho bikarushaho. Ni ukuvuga ngo rero tugomba kumenya ko gukizwa ari ukuba ufite Yesu Kristo nk'umwami wawe n'umukiza, ukaba ufite mwuka wera ukuyobora muri aya masomo Uwiteka aduha umunsi uko wije ari muri Bibiliya. Umunsi ukuje nuko wije. Dufite Bibiliya. Soma amanywa nijoro. Bibiliya nitubwira ngo tuyisome amanywa nijoro. Niyo wavuga uti reka ndebe kino gitabo, ndebe iki Imana ivuga ku by'imperuka, urebe mu rwandiko rwa 2 Paulo yandikiye Timoteyo igice cya 3 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 14, aho Bibiliya itubwira uburyo mu mperuka ibizaba biri kubaho. Buri impamvu Imana ibiduhishurira tukabimenya, nibyo bita guhishurirwa. None twarahishuriwe, witegereza guhishurirwa kundi rero. Ibyo Imana ikubwira tuzahura nabyo turabifite hano mu ijambo ry'Imana, turabifite hano mu ijambo ryayo. Icyo ukwiye gukora noneho, senga ugira izo mbaraga za mwuka wera nk'uko umuvandimwe abivuze, zituma urinda ibyo byose. Reka twakira undi niba hari uri ku murongo, hanyuma dusoze. Alo? Alo, mwaramutse neza? Aramutse. Yego, wakongera ijwi ryawe ukatuganiriza ukatubwira aho utuye n'izina ryawe. Aramutse. Mwaramutse neza. Alo? Halo? Wakihuta igihe dufite n'igitoya, ubwo tuguhaye umunota umwe, wihangane. Arakoze cyane. Niba hari undi wenda uri ku murongo, twamufata hanyuma tukareba ese ijambo ry'Imana nk'uko twari turimo tubireba. Mwene data, nagira nkubwire kuba umukristo, ijambo ry'Imana niryo rituyobora. Alo? Mwaramutse neza? Alo? Oui. Mwaramutse neza? Mwaramutse. Yesu ashimwe. Ayimba. Wavuga igitekerezo cyawe cyangwa se niba kuri iki kiganiro niba ari inyunganizi cyangwa ikibazo ufite ukatubwira mu minota mike. Alo? Reka dukomeze. Tunejejwe n'ikiganiro wateguye. Yego. Tunejejwe n'ikiganiro wateguye. Turagukurikira. Rero mu gitondo rwose wadufashije. Imana iguhe umugisha. Amen. Nawe Imana iguhe umugisha. Muzajye mukomeza mukurikirana ikiganiro cy'ukuri ku ijambo, mukomeze muduhe n'ibitekerezo. Wanyandikira no kuri no nimero iherwa na 903 ufite ikibazo cyangwa se ufite n'ikindi gitekerezo tukaya tubiganiraho. Imana ibaho umugisha, mugire icyumweru cyiza. Yego yego. Reka dukomeze hanyuma twakira abandi. Niba hari undi muntu umwe twamwakira dusoza ikiganiro, hanyuma niba ufite n'umwanya wo kunyandikira cyangwa se umwanya. Alo? Wagabanya televiziyo yawe ukatubwira. Alo? Reka dusoze ikiganiro cyacu, ariko mbasaba mwese mukurikiye iki kiganiro gukomeza gusoma ijambo ry'Imana. Alo?
Waramutse neza. Alo. Oui, turi kumva. Alo. Oui, alo, turi kukumva. Watuganiriza nta kibazo. Ni wowe wanyuma dufashe, wakoresha igihe cyawe neza ukatuganiriza. Yego ndabashimiye ikiganiro mufite muri gushyira kuri televiziyo. Amen. Imana iguhe umugisha. Alo. Reka dusoze ikiganiro cyacu bene data, ndabashimiye mwese mwakurikiye ikiganiro cy'ukuri ku ijambo. Naho ubutaha ubwo tuzaba turi kureba nanone umukristo w'iki gihe agomba kwitwara gute. Imana ibahe umugisha, mugire icyumweru cyiza. Ukuri ku ijambo. Kurikira ikiganiro ukuri ku ijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva 3:30 za mu gitondo na buri ku cyumweru kuva 3:00 za mu gitondo. Gukurikira ikiganiro ukuri ku ijambo bizagufasha gusobanukirwa ukuri kw'amateka ya Bibiliya, ukuri kw'ibitangaza Imana yakoze bivugwa muri Bibiliya, ukuri ku buhanuzi bw'Imana buvugwa muri Bibiliya n'ibindi byose wibaza ku ijambo ry'Imana. Ikiganiro ukuri ku ijambo mukigezwaho na